Bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bavuga ko nubwo hari ibyiza zibafasha ariko zatangiye gutakarizwa icyizere bitewe n'uko hari abazikoresha nabi. Aha niho urwego rw'ubugenzacyaha RIB rusaba abakoresha izi mbuga nkoranyambaga kubanza kumenya amategeko azigenga kuko iyo uguye mu cyaha uhanwa. Aime Botem Shashi na Safari Desire. Uko ikoranabuhanga rigenda ritera imbere niko n'imbuga nkoranyambaga zirushaho gutera imbere ndetse zabaye ikintu cy'ingenzi mu buzima bw'abantu aho zibafasha gusangira amakuru, ibitekerezo, inzira yo kumenyana n'ibindi. Bamwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga bavuga ko bazishimira kuko zibafasha kunguka ibintu bitandukanye ariko ngo badasobanukiwe uko zikoreshwa bigatuma bisanga bakoze ibyaha. Usanga tutazi ngo amategeko agenga abantu kose muri Danaya ngaya iyi barabyemerewe ntibabyemerewe ni ukuvuga ngo turi mu Kigali wese aza akavuga ibintu uko yishakiye ugasanga ari ibyo uvuze utazi ko bigize icyaha. Akwiye kubaho imirongo migari twese tusi tugenderaho akabona campaign cyangwa se ubukangurambaga bwo gushishikariza abantu kumenya aya mabwiriza niba hari amategeko niba hari ibyo gusebanya na bagenzi bacu kugira ngo tubone attention y'abantu. Hari ibintu byinshi nyine ubona rimwe na rimwe bibaza wenda kuki nta police guiding bino bintu. Mutesiridi nawe numwe mu bakoresha imbuga nkoranyambaga we avuga ko kuba buri wese afite uburenganzira bwo kuvuga icyo ashaka ku mbuga nkoranyambaga no gushinga imiyoboro runaka hari ababikoresha mu buryo bubi bigasenya umuryango nyarwanda. Mbona bibangamye, mbona ari ikintu nakita se nk'iki nka danje kintu kirimo gucana amatara ariko y'umutuku mu muryango wacu kubera icyo kintu cyo kuvuga ngo buri wese yemerewe kubyuka akarota ko yarose ko agomba gushinga cano akayishinga ntagire umuntu ujya kumubaza ati se nibura ufite ABCD abacada ibi bintu rabitwagize gutya. Ikoranabuhanga turyisangamo ariko tutarigeze dutegurwa uburyo rikoreshwa n'ibyiza byaryo ariko koko n'inyuma hari n'ibibi rishobora kutuzanira. Inzobere mu bijyanye n'imitekerereze ya muntu Mihigo Emmanuel avuga ko abantu bakoresha imbuga nkoranyambaga harimo abasangiza abandi ubuzima bwabo bwite baba bakwiriye gutekereza ku ngaruka bishobora kubageraho mu minsi iri imbere kugira ngo azabone views baba bashaka. Yamushukije akantu ariko wa muntu kubera ko ajya akurikiye amafaranga ntatekereze ku ngaruka kuvuga ibintu biri personnel bizagira kuri we. Niyo mpamvu yagombye gutekereza ibintu agiye kuvuga agafata umwanya ibintu ari buvuge cyane cyane ibintu biri sensible biri bijyanye n'ubuzima bwe bwite. Umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB Dr. Murangira Thierry avuga ko abakoresha imbuga nkoranyambaga bakwiye kuba bazi n'amategeko azigenga kuko ahari. Nubundi ntabwo wari ukwiriye kujya mu kibuga ngo ujye gukinira mu kibuga utazi amategeko agenga cya kibuga. Ukoresha social media nabi biterwa n'icyo yakoze. Niba ari ugutangaza ibihuha itegeko rihari ribihana rirahari. Niba ari ukwitira umwirondoro wundi, niba ari ugukwirakwiza ibikorwa by'urukozasoni, niba ari uguhamagarira abantu kwanga abandi, niba ari ugukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside, niba ari ugukoresha imvugo zivangura abantu, ibyo byose amategeko arahari, ibihano biratandukanye n'ibihano biremereye hazamo ibifungo. Umuvugizi wa RIB akomeza avuga ko umuntu wese ukoresha imbuga nkoranyambaga akwiye kwitwararika mu byo azishyiraho. Ibyo udashobora gukorera mu ruhame ntabwo ugomba kubikorera kuri social media. Ni ukuvuga ngo n'ubuzima twabagamo muri iyi si ifatika bwimukiye muri isi ya cyber space ya social media ariko ntabwo bivuga ngo indangagaciro tuzisige muri iyi si turimo ngo nitujya muri ku mbuga nkoranyambaga twitwara ukundi kuntu. Abakoresha imbuga nkoranyambaga bagenda biyongera bitewe ahanini n'uko zisigaye zinjiza amafaranga mu buryo bunyuranye. Ahanini naho bamwe basanga hari ikibazo kuko gushaka ko ibizijyaho birebwa na benshi bituma bamwe batandukira bagakora n'ibishobora kuvamo ibyaha bihanwa n'amategeko. Aime Botem Shashi, i Kigali.